wabonye iyo video wikinisha ukoresheje kokombure byibuze nka video y'iminota nka 20 uyime nutayimpa izi video ndazishyira hanze man nanone ese aho nari nicaye naratitiye mu nda harandya mwari mpita nshaka no kujya kwitubura kuko ndugira ubwoba bagira ubwoba ukitumva mu nda harakuriye sha umfasha Fredi n'umwana mubi mu buzima njyewe noneho ari kumbwira ngo iriya video nyine yafashe turyamana urumva ngo nintakora biriya byose ari kumbwira ngo araza kuyishyira hanze kandi sha umve ngo irimo isura irimo amajwi yanjye irimo noneho reba na ka gatatuwaje mfite ku kibuno kandi sha ka gatatuwaje umve ngo na mama wanjye ubwe nawe urakazi yarakabonye inshuti zanjye zirakazi ariko umve ngo ari kumbwira nyine ngo ninamuhariye amafaranga urumva ngo muhe n'utwo tu video ngaraza kuzishyira hanze mani umve ngo byanshanze mbabarira ngira inama nabuze ikintu nakora kugira ngo azifate se erega akamubwira njye ntabwo nari nzi ko yazifashe urumva kuko telefone ye yari iteretse hirya ariko nyine ubu ngubu iyo nkurikije ukuntu nyine iyo ango izo video zifashemo urumva iyo nkurikije ango mpita mbona ko icyo gihe turi kubikora iyo telefone ye ahantu yari iri yari irimo kunkamera ahubwo ariko ntabwo wabikeye ko mbese mani ni umujamo wiyubashye urumva ni umujamo wiyubashye umeze fureshe nyine tu ku buryo utakeka ko nyine yakora ubwo nk'ubwo ngubwo noneho wumve ngo mani nari nkeneye amafaranga urumva nanyine amafaranga nyine niga nasanze dutuye muri karitsiye zimwe urumva nyine hano mu bihugu byo hanze hari ukuntu usanga abantu baturuka nko mu gace kamwe batuye nko muri karitsiye zimwe ugasanga iyo uhagiye uhasanga n'abandi ugatukubitana n'abandi bantu muziranye nagiye mu kabari nkubitanayo na Fred ndavuga uti se niwe mbona nsanga niwe urumva Fred kuko twari tuziranye na kera tutatangira nyine kuvugana turaciringa ibintu nk'ibyo noneho mva urumva nari nimazeyo umwaka umwe imana umwaka umwe nta muhungu n'umwe twari twakaryamana nari nkumbuye ibintu nyine to nari nkumbuye ibintu byataye Fred rero duhuye turateretana nambwira ko nyine kubera akazi kahariya mva kubera akazi nyine kahaba ntiwabona n'umwanya wo kuvuga ngo urajya gutera itangu urajya ngo he haba akazi kenshi rero Fred nuko nawe yamfatishije arambwira ati nanjye mba nabuze umwanya ariko noneho nkumbuye nyine ikeneye utumbabariye areka tugahuza nawe mbwira uti rero ntabwo byakunda utampaye amafaranga urumva nyine kuko niba umuntu akora maze igihe nagutanze iyo wumva afite ibiceri urumva Fred arambaza uti urashaka angahe mani muci 1500 1500 tukamara iminsi ibiri nyine tukarara na kabiri kuko nagiyeyo nijmugoroba noneho bukeye njya mu kazi nimugoroba ndongera ntahiwe turararana amayo 1500 ngira ngo yaranampenze ariko ibyo ntabirenze mani umve ngo ayo majoro abiri yose Fred yafataga video turyamanye njyewe ntabizi urumva gusa iya mbere ntabwo nyine ndimo neza tu iya mbere kubera ko posteri twakoze reba kwa kundi nyine imigi biryamye nyuma ukaza ukayicaraho ukamwicaraho ariko wamuteye ikibuno uburyo umuntu mutari kurebana niko nari mwicayeho namuteye ikibuno tutarimo kurebana noneho gutyo nicaye urumva nakoraga nyine ndeba hirya ubwo aho ngaho agashusho karimo harimo agashusho nyine gatoya nyine ndi gutamena nyine boroto nyine kurya bombo noneho ahandi ho ntabwo birimo cyane noneho ubwo mu guhindukira nyine twabikoze namuteye umugongo mani numva nyine posteri iraryoshye nabiramuryohera biba ngombwa ko ariyo tuguma mu mpaka birangiye ahubwo ijoro rya kabiri mani ijoro rya kabiri twakoze ibintu biteye ubwoba duhagaze ahantu mba dupfukamye noneho hari naho yageze afata umusego awushyira hasi nyine noneho afata umutwe wanjye kuko ubona iyo umuntu ananutse nyine ntabwo afite ibiro byinshi ntabwo aba yiremereye anshinga umutwe wanjye ujya nyine hasi umutwe wanjye ujya hasi noneho umaze kujya hasi amaguru ajya hejuru harimo positeri ziteye ubwoba ku buryo ndi kuvuga uti mama nayibona nimba aranyirukana niba aramfungisha sinzi ikintu ndi bukore ubwo Fred ibyo byararangiye sinabimenye noneho twagize ibihe byiza
nicyo kintu kiri kumbabaza umwana ndi kubitekereza mumva narira akabaje amabiri iminsi sha basigaye arembwa mana ariko uzi umuntu ugufata amashusho mani mutabivuganye ok ntari bika tuvuge ko wenda yayashakaga wenda kugira ngo ajye areba yiyibutse byabaye yibuke nyine ibyo twagize ariko se noneho ariko nabyo abimbwira mbimenye ariko noneho umuntu ushyiraho ikintu cyo kublackmailinga mana avuga uti nudakora iki ndakora iki noneho ba brada banjye baba hanze mana ndi kuvuga uti ni mana dufite brada mukuru mukuru nyine wacu ni mukuru cyane ari mu myaka 40 na 50 mana gira amahane ndi kuvuga uti nayibona noneho baranyica urumva ubwo rero icyo cyararangiye ndataha maze gutaha Fredi nyine dukomeza kuganira duteretana kuri telefone arambwiye uti nyine ngo uraryoshye urumva ngo ufite igitsina nyine kiryoshye ngo umeze fresh ngo nubu ndumva natangiye kugukombora ndamubwira uti ngo nanjye nahise mba bize mu kazi wa iminsi ibiri nari ngomye reka narebe dukora akazi nyuma y'ibyumweru bingahe tuzongera duhuze narebe ndamubwira uti nanjye kubera ukuntu wabyoherereje nzaguca ibiceri bike rwose n'ubundi ntabwo ari byo nyeto nanjye mba nishimiyemo ntabwo ari ngombwa kubwigira nyine ku biceri mana ubwo Fred twumvikanye bukeye hari mu gitondo nka saa 10 imana nyine mbona yahenze kwa kundi urabona baniga iyo uniga nyine yarongoye mu bebe uryoshye byatari hari ukuntu ahita amuharara agatangira kumutereta akumva bahora bahura ibintu nk'ibyo ndashaka amafoto ye buri kanya mu gitondo yarabyutse arambwira wambaye rukamba ifoto ya none ako numva ngo ukumbe hari indi foto nayimuha nambaye agasuti ariko hasi nyine sinahamwereka kwa kundi uvuga uti umuntu ntabwo nahita amuha nyine amafoto yanjye nambaye ubusa urumva ibyo birabaye anjara arifotora nawe igitsina cye bikimana aranyereka nyine mu ndiga ya mba yatse arangije arambwira ngo none se ngo wambabariye ngo ngusabe ingofaveri ya nyuma ngo nk'umuntu nyine tukwishimiranye ngo mbabarira ngo wifate nyine umbe video yawe ariko ngo na mbere nyine tu igihe twapanze guhura hari ako namuhaye nyine ndimo kwigira nyine noneho arambwira ngo namubariye nkamuha video nyine yanjye ngo ndi kwikinisha ndamubwira hoya ibyo nta birimo Fred arambwira nkariko se ngo ubone iki wamisha ngo se ngo amafaranga naguhaye ngo wenda musi menshi cyane pe ukurikije ukuntu ubuzima bwawe buhenze ngo ariko uko biri ngo ntabwo wayatoragura ngo se umukuma ngo video ngura buhunze iki urumva noneho bihuriramo n'uko video zose nari nazisibye biri bunsabe kubanza kuyikora mani kandi nari ndi kwihuta ndababwira uti rero ubu none ndi kwihuta reka ngufotore nyine ngifotore nkwereke ngo ukemure ibibazo byawe noneho ninza kubona akanya wenda nimugoroba mvuye ku kazi nshobora kugafata k'iminota nk'ibiri nkakaguha urumva turabivugana urumva noneho gusaza si birangiye ndababwira uti noneho reka njye mu kazi urumva nimba wenda yigukorera mpaye nigira arakara kandi wumve ngo nahise nifotora muha amafoto nigira mu kazi ndamwihora ndavuga uti ibyo twumvikanye kuri uku kuryamana ntago amavidewo yari arimo n'amafoto mvuye mu kazi iniga nsanga yamamagaye yarambwira ngo uriya videwo ngo wayirangije navuze uti muri kunshyira upuresha ndavuga ariko reka nyimukorere ingiranuke nawe ubundi ubanze ndahita mubroka kuko umuntu atangiye gusiteresa gutyo nagukirira ngo yaguhe amafaranga menshi ngo utayatora tubona ko nyine umuntu ashobora kuba ari ikibwa manuko fata videwo mani nikinisha urumva ndayimuha maze kuyimuha arayireba arambwira ngo nta mazi arimo ngo ndashaka gukorera iyindi irimo amazi ngo mana mbwira ibintu biteye iseseme numva ari n'agasuzuguro mpita wambwira uti Fred twumvikane njye nawe tujya guhura gahunda yari iriye ukampa amafaranga twumvikanye ibyo gukora ibyo kuguha video nikinisha uwa video nambaye ubusa amafoto ibyo nta byari birimo urumva nuko namubwiye noneho ubwo arangije sasa abararakaye rero bizi nk'ikigo rye ameze nk'abana abararakaye amaze kurakara noneho ejo arambwira ngo nisonde ngo reka nkwereke ibyo tubyoroshye ngo wankoreye video wikinisha ngo ukenyeze ubu nyine ngo ufite amazi manumva ibintu yabwiraga biteye iseseme n'agasuzuguro ibaze umuntu ukubwira ibyo bintu mani ngo noneho ngo uzime nimara kuyimpa bibe birangiye
njye naravuze uti uyu muhungu n'undi munsi ntakamenyere, nahise mu broker. Maze kumubroka ariko ubwo nari ndi gupanga mvuga uti nakomeza kuntesha umutwe ngita musubiza amafaranga y'ibihwane, urumva. Arangije maze kumubroka aza gukoresha indi account aranyandikira, sinamenya ko ari we. Amaze kunyandikira afata akavideo k'amasegonda nka 30 ko ku mavideo yamfashe turyamanye, anjira akanyoherereza. Ndebye ndavuga aya makombono yari ngiyewe, aya mafideo na yarya, rero hari ukuntu uhita nibuka ibintu kandi urabikoze ejo bundi, ariko ukibaza izinura ni izahe, ndareba mbona ni njye, ariko mbona uyu muntu hano hantu twari turi mbona ni kwa Fred, mpita mubaza uyu Fred arambwira uti ngo uzi ukuntu nahise nsubiza, yarambwiye uti ariko ngo urasuzugura mukobwa we, ngiyo uje ukambroka ngo uzi yuko ngo njyewe ngo ntari iki, sinzi ntiyanditse nari rahita ambwira ngo rero ngo mfite video zawe ngo niba utabizi ngo ndazifite ngo nushaka umwe umvereke n'izindi, ngako nta kantu gato nkweretse ngo mfite video z'iminota 30, mfite video z'iminota 40, ngo mfite n'izo utangire wiyambura nk'uko uzi nyine ngo bakemeze ya filime z'ubusambanyi ugatangire wiyambura ibintu byose, mfite zose ndazifite. Ndamubwira uti wewe wateze kamera se, arambwira uti ibyo ntabwo bikureba, ariko iyo ndebye uburyo bimeze mbona ni nka telefoni yayifashe ntabwo ari kamera, urumva. Mani nanone ese aho nari nicaye naratitiye mu nda harandya, mani mpita nshaka no kujya kwitubura kuko ndagira ubwoba, bagira ubwoba ukitumva mu nda harakuriye gushaka kumva ushaka kujya kuri toilette. Nahise ngira ubwoba numva neza neza nshatse kujya kuri toilette, mpita njyaho ndanyara naza mba ntabwo ndi kubyumva, naje ndamubwira tuzi ko icyo kintu wakoze nakurega se, ngo ngaho ugenda ujya kundega. Mani ntabwo yansubije, narambwiye tuzi ko nakurega, gufata amashusho y'umuntu mutabyumvikanye ni icyaha, kandi njarambwira ngo reka nkwereke ngewe ngura ngo umuntu nca amazi uwo nyihera video wikinisha ngo ukoresheje ku kompure byibuze mu mavideo y'iminota 20 uyimpe, nutayimpa izi video ndazishyira hanze. Ubwo nibwo nahise mwandikira ndamubwira uti Fred reka nkusubize amafaranga wampaye, ntaribi warandunguye kandi wandunguye neza, narishimye niyo yaba atari amafaranga byari biryoshye, ngiye nkusubize amafaranga wampa amahoro. Ejo arambwira ngo urabona ngiye hari ikibazo cy'amafaranga mfite, ngo yego n'ubundi nkeneye amafaranga nayo urayama, ngo ariko nanone abanza umpiye video ngiye niyo nkeneye cyane byashaka bikarangira. Nanjye nyine nkomeza gufunga umutwe ntegereza suwo najya kugura mani mu buzima, nubwo wenda njya ni mbikora ariko hari utuntu turi simple two kuvuga uti meze nabi kanye muri ikibazo cyanjye kandi biba byoroshye, sinirwa njya kure nyine ngo nshyiramo ngo ibiki, urumva ngo ibikaroti ngo ibiki, ntabwo siniga ariko nsaba ngo mfate kokombure ngo nshyiremo ngo nzane amazi manje umujinya waranyishe nshaka kujya kumureka. Ariko noneho ikintu cyanteye ubwoba cyane cyane mani yafashe nanjye ati nkabanza nyereke izo video ndebe uko zimeze, yaragiye afata video noneho arazima zose ndende, yibaba we ndeba ibintu nanjye nakoze numva ubwoba buranyishe, ndavuga uti iyo nza kumenya ubwenge nkamubwira tukajya nk'ahantu wenda muri rogi noneho nkajya mucunga nawe utari kubona ko ntari mbizi. Mani narebye ibintu nakoze noneho ku ijoro rya kabiri ho biteye ubwoba, uri nk'umubyeyi nyine ukareba umwana wawe ukareba nyine iyo video, mani uretse kugira agahinda nipfunwe tu nta kindi, mbese mani abaja muri iki gihe basigaye arimbwa nyine nshaka kwicira urubanza ngavuga uti nanjye ndi ikigoryi, ariko nanone nkumva si ubu ndicira urubanza ngiye nakoze iki, nkumva nanone njye gusa nakoze nta kibi nakoze, mani yose inyiga uti kuri ibintu nka biriya nyine nkuri ibintu nka biriya none se kare ngabo nangira inama sibyo, ngira no yisekeje nubwo namwemeraga mani nta mafaranga nifite nuko nta mafaranga mfite nyine ubwo nawe biransaba kuyahiga nkaguza ngira none nta mafaranga mfite cyangwa se nkuri iyo video mfe kuyimuha ndebe, nandi gutekereza nkavuga ninyimuha ejo akansaba iki n'ejo bundi akansaba iki n'ubundi ntayisibe ndabigenzane kuko pe ndikumva nayikora iyo video nta nubwo igoye nkayimuha n'ayo mafaranga nkayashaka nubwo nayafite nonaha ariko nayashaka nkayabona, ariko ikibazo mfite ni kimwe ninyamuha byose nkabimuha akambwira ngo wenda
nabisibye ntugire ikibazo. Na ejo akongera akambwira uti nkorera video iyi n'iki akora iki, nabwo nabikora nyine to ntayisibe, ahubwo akayigira nyine nk'urwitwazo rwo kujya ahora anyekikisha ndabigirane. Ari naho azagira akajya ampamagara uti vayo murongo rutahe, vayo murongore, naho atarongorwa utahe, kubera yuko iyo video nyine mana yari kirakabije. Mana ibintu ukora wenda nuko nanjye nari nkumbuye ibintu, ariko ari ibintu ukora ukabona birakabije. Mana ngaho mwihe undabigenzane. Kuko mama nayibona, we mama nayibona ashobora no kwiyahura. Hanyuma brada rero uramukuru nakubwiye, uretse kuza akankubita. Mana aba muri Amerika, uretse kuza akankubita. Noneho uko nakunda mama, mfa kubaza ko icyo kintu nyine cyababaje mama, yanakwica. Yanakwica, we yaravuze uti njyewe nakica n'umuntu, njyewe uzanye ibyo kubabaza mama nakica n'umuntu. Ubwo rero mana ndikuvuga uti ndakora iki? Mano imfati nuko nta bushobozi mfite nk'imbunda, nagenda mpita nyiraza umuhungu. Inshuti z'abahungu b'iki gihe basigara abagome. Mva niyo mpamvu njye nsigaye numva abakobwa natwe twakega imitwe tuzadukorera abahungu, mana ku buryo bazahita badutinya. Sigara abagome, mana uribaza ibyo bintu. Nano ndikwibaza koko mama nayona, noneho ndajya he ndabigira nde? Nibaza se ubundi uramuhungu arashaka ikintu icyo akeneye, kuko yabikoze urumva bishaka cyangwa se asanzwe anabikora.